muharanire kwigira, mukore ibikorwa byanyu bizagerayo, nta wavutse agenda, twese tubanza gukambakamba tukicara tukajya twahaguruka kugenda, kuko icya mbere ni ugutegura. Iyo uteguye ibintu byawe nta kabuza bigenda neza. But as I said, please don't forget to subscribe, don't forget to share these videos, don't forget to like it, and I will see you in the next one. This is Kinyaga Iwacu TV. Nkuko bisanzwe nanone twabazaniye undi muhanzi ukizamuka, umwana w'iwacu muto cyane mu Rwanda. Icyo twebwe dukora umunsi ku munsi ni ukubazanira abahanzi bakiri bato kugira ngo nabo mu minsi iza iri imbere, mu gihe abandi bazaba baramaze kuba retired, nabo bazazamuke bakompete ku rwego rw'igihugu. Nibyo tuba dushaka Kinyaga Iwacu TV, ibyo ngibyo turabikora. Uyu munsi rero duherukana twabahaye wa Tompo Jizo ya Tigo, tubahereza na Joa. Uyu munsi twabazaniye undi muhanzi mushyashya, mugiye kumenya, umenye ngo ninde, akora iki, ese nuwahe, abahe. Ya musore, watangira utwibwira. Good evening my beautiful, how was your day? Closing my eyes, I see you feel okay. Good evening my beautiful, how was your day? Closing my eyes, see you feel okay. Just wisdom come from Nkanka, Gitwa and Rusizi district. Wisdom izina ryiza cyane. Ese wisdom bisobanura iki? Wisdom bisobanura umuntu ucisha make cyangwa witonda, ariko abantu babisobanura mu buryo butandukanye. Ese wisdom kuki wahisemo iryo zina ryitwa wisdom? Iryo zina ryitwa wisdom sinjewe warihisemo, ni umwarimu wigisha mu kigo ndererwamo wanyise wisdom. Byari biturutse kuki kugira ngo kwite wisdom? Yabinyuse biturutse ku ikosa umunyeshuri mugenzi wanjye yarankoreye, amaze kurinkorera abonye ntako tugiranye nabi, abonye ukuntu ncisha make, ahitamo kumbwira bitewe n'izina ry'ababyeyi banyise, ahitamo kumbwira ngo uri wisdom. Nanjye nkiga abanyeshuri bagiye bankorera amakosa, ariko ntago nagize amahirwe yuko abarimu babona ukuntu nitwaye ngo banyite amazina. Iryo kosa we ni bwoko ki umunyeshuri yaragukoreye kugira ngo bakwite wisdom? Iryo kosa umunyeshuri yarankoreye, murabona abanyeshuri bo muri segonderi twambara amashati y'umweru, yafashe icyondo cyaranje akinera ku ishati mu mugongo, birambabaza cyane. Nyine ndamureba gusa bitambigira easy, tica bibonye arambwira mucisha. Byiza cyane Ize. Ubundi dukeneye abantu muri societe nyarwanda bari Ize, bameze nkawe, abantu badakandagira ngo bahite bavuga ati, bahite bakora reaction ikomeye cyane. Wisdom numvishe uririmba indirimbo, ni iyihe njyana uririmbamo? R&B, pop, hip hop, ni iyihe njyana? Just ngewe nkunda injyana ya R&B. Bishatse kuvuga ngo niyo njyana uririmbamo? Niyo njyana ndirimbamo. Nose ni uwuhe muhanzi ufatiraho urugero mu gihugu cyacu cy'u Rwanda? Mu gihugu cyacu cy'u Rwanda umuhanzi mfatiraho urugero ni Meddy, ariko we ntago aririmba R&B, ariko aravanga, akenshi musanga muri pop. Umuntu se umukuki kurimba R&B, niwe muhanzi mu Rwanda waba uzi uririmba R&B? Muhanzi mu Rwanda uririmba R&B, Bruce Melody. Bruce Melody. Hari indirimbo ya Bruce Melody waba uzi uririmbeho, ubwira abagukurikiye kuri kamera za Kinyaga Iwacu TV? Ndayizi, ariko yaragitanye. Nasanze ureba inyuma kandi njye ndeba imbere, iby'umutima wawe ushaka si byo nyiniye. Uri indyarya urasuzugura, urekera kubana nawe nta mahoro ntabigizemo. Nasanze inshuti zawe zitankeneye, kandi nanjye izanjye ntizigukeneye. Uri indyarya urasuzugura, urekera kubana nawe nta mahoro ntabigizemo. Ndakwanga nawe nushaka unyange. I hate you. Think about you do. Akaza cyane Wisdom. Wisdom wese hari umuntu wanga? Nta muntu nanga. Numvishe hitamo kuririmba indirimbo Ndakwanga, ngira ngo hari umuntu nawe waba wanga muri iyi si ya Rurema. Urugero iyo ukunda indirimbo y'umuhanzi ntago ari ubukunda.
niyo umukunda si uko umukundira uko aririmba, abantu bakunda bitandukanye. Kuba narakunze ndakwanga si uko nakunze wenda uwo yanga, oya ndakunze indirimbo yaririmbye ndakwanga, ko nyine hari umuntu ubona wakanga ariko nawe ukabona utamwitura kumwanga. Urakoze cyane. Ese Wisdom mu by'ukuri ufite indirimbo zingahe maze kwandika? Maze kwandika indirimbo 6. Indirimbo 6. Indirimbo 6 ngewe nkurikije n'abahanzi ndumva ari nkeya. Watangiye umuziki wawe ryari? Umuziki wanjye nawatangiye muri 2017. 2017. Aho ngaho uba nabonye uri umunyeshuri nibyo? Ndi umunyeshuri cyane. Ubu wiga mu wa kangahe? Niga senior 3. Byiza cyane, senior 3. Uzavuga ngo 2017 wigaga P6. Byiza cyane. Wisdom, hari indirimbo waba warasohoye, waba warajyanye kuri studio ku buryo icurangwa ahantu henshi hatandukanye? Nta ndirimbo ndashyira hanze, gusa muri uyu mwaka ndabiteganya. Uyu mwaka urabiteganya. Ariko se Wisdom, tumenyereye ko abahanzi benshi bakunda kuvuga ibintu ntibabishyire mu bikorwa. Wowe ni iki watwizeza nk'abakurikiye kamera za Kinyaga Iwacu TV, ubwira abantu uvuga ati nzabahereza indirimbo iki gihe n'iki runaka? Ni iki ugenda uvuga ati mu uyu mwaka ndateganya gusohora indirimbo? Ikintu cya mbere kimfavoritinga kituma ngira kimezo kuvuga nzashyira indirimbo hanze, nuko abantu tuba turi kumwe, inshuti zanjye za hafi close zihora zimbwira ngo nshyire indirimbo hanze, ziteguye no kumfasha, kandi nanjye nkumva ni ngombwa, kuko iyo wateguye nihaye intego nayihaye 2018 mvuga ko 2020 vision izagera narasize indirimbo hanze, ikazajya yumvikana ikumvwa n'imbaga nyamwinshi y'abanyarwanda, byaba ngombwa no hanze kumvikana. 2020 tuyigezemo. Nubwo ari umwaka ugaragara ko ari uwibazo, ariko kuri wowe urabonamo ko ari umwaka uzaba wowe bisubizo, kuko kuryo uzashyira indirimbo hanze. Ibihe bibi ntabwo bihoraho, ko umuhanzi umwe mu Rwanda yaravuze ngo nta gihoraho nk'impinduka. Ndemera ko ibihe bizaba byiza tugakora indirimbo zikanakunda. Wisdom, tutarava aho ngaho, ibihangano byawe mu buryo bwo gukundwa, ese iyo uri nko ku ishuri cyangwa se muri sosiyete muri rusange, ubona ibihangano byawe bikunzwe ku kihe kigero? Nk'inshuti zanjye za hafi cyangwa abanyeshuri tuba turi kumwe, akenshi bakunda kumbwira mbaririmbire abanyeshuri bo mu kigo, ubona niyo twakoze agapati bazikunda cyane, barazikunda. Ariko se Wisdom, indirimbo zawe kuva watangira ubuhanzi hari akantu zagera zikuzanira uvuga ati ngiye impamvu nkunda umuziki kuwugumamo nuko hari ikintu nabonye runaka mu buhanzi, hari akantu kandi byanzane bituma bigufavoriza kugira ngo ukomeze? Hari ikintu wagize ukuramo? Ikintu cyo nagikuyemo cyane nacyo cyatumye nkunda umuziki byisumbuye, ko nari impanganye n'abantu bafite uko aho bavuye n'aho bageze, bafite n'indirimbo hanze, ariko kubera ubushake nari mfite n'ubushobozi nababanye wa mbere. Yari amarushanwa ya Diocese. Uretse uvuye kuri aya marushanwa ya Diocese, hari andi marushanwa nka Kinyaga Award zikunda kuba za Guma Primus, nazo zagiye ziba. Ese hari ahandi wigeze ujya gukompeta ubona ko ari ku rwego rwo hejuru? Nta handi ndajya, kuko umuntu agira nk'aho ngaho kuri urwo rwego, kuko uba wumva yarisumbuyeho. Hari ahantu aba yaravuye, hari n'aho ageze, ko umuhanzi ujya muri Guma aba afite uko ari n'ahari. N'uwo mujya muri Kinyaga Award mba mbona amaze kumenyekana, gusa nanjye ndizera ko after that action nzagerayo. Urakoze cyane. This is Kinyaga Iwacu TV, nk'ibisanzwe turi kumwe na Wisdom yababwiye byinshi bitandukanye, ariko tugeze kuri bya bibazo by'amatsiko buri mustari wese bamubaza, buri muntu wese abashaka kumva avuga ati ese Wisdom gute na gute. Wisdom, turabizi yuko abastari benshi bakunda abakobwa, niko bakunda kuvuga ngo bakunda abakobwa. Ese wowe ku kigero cyawe, ku myaka yawe ndetse n'amashuri ufite, nawe watangiye kujya mu by'abakobwa? Iby'abakobwa ntabwo ndabijyamo, gusa kuba narabijyamo si bivuze ko ntabakunda, gusa nyine mbabonera akanya gato cyane. Wabonera akanya gato cyane, ariko urabona ko nutera imbere ugasora nk'indirimbo imwe, urahita ubona ko uzahita ujya mu bakobwa, uzatangira kubona nabo cyane. Of course, our body is attractive. Urakoze cyane Wisdom, ntago atubeshya, aravugisha ukuri, ntago ari nk'aba bandi bazatubeshya ati ntago twebwe ntabwo njye nzakunda abakobwa. Wisdom arakubwira ati njye nintangira gusohora indirimbo
abakobwa wa body is attractive. Uramwumva cyane Wisdom, urakoze cyane. Ya ese Wisdom, mbere ko tugera ku musozo w'ikiganiro twagiranye, Wisdom abastari benshi b'urubyiruko iyo bumva ko hari ikintu bashoboye ku ishuri, abakina basket, abakina volleyball, handball, football, cyangwa se abahanzi abakina comedy, yabakunda kwigira akarakajyayo ugasanga n'amasomo mu ishuri byaranze. We byifashe gute Wisdom? Njye nakubwiza ukuri ko mu ishuri ntabwo byigeze byanga cyane, ndagerageza nk'ubu ngubu nyine amanota mba nyafite bihagije. Niba utabeshya wabaye kangahe mu ishuri Wisdom? Mbu wa mbere kora hano. Uzakomereza aho ngaho, urabizi sinakisura. Ese urumva uziga iki muri level yikurikiyeho? Ndumva nzaba umuscientifique, nkigira amasiyansi ko ndayakunda cyane. Aya masiyansi nk'iye kombinezo waba uzi ushaka kuziga? Nziga PCB cyangwa MCB. Ubwo PCB se bivuze iki? PCB physique, biology na chemistry. Nibyo ushaka. Ese wumva ushaka kuzaba iki? Nubwo uzaba uri umuhanzi, ariko se umuhanzi ukora iki we hejuru mu bijyanye n'akazi ka leta cyangwa se wikorera? Mu by'ukuri iyo mbonye muri society tubayemo mba numva nzaba umuganga, ariko byahura n'amashuri mva nzaba doctor. Uzaba doctor. Byiza cyane. Gomeza urote. Keep dreaming. Bizacamo, bizaza. Nobody knows about tomorrow. Niyo mpamvu tuba turi hano natwe dukora umunsi ku munsi kugira ngo turebe muri 10 years, 15 years, 5 years tuzaba turi hehe. Tunabashishikariza rubyiruko, ntimwicare rwose mudafite icyo gukora, mutekereze imishinga. Nyuma y'igihe runaka muzaba mutangiye kwimprima, mutangire murye ku mbuto by'imishinga yanyu mwatekereze. Twari kumwe n'umuhanzi wacu Wisdom, turacyari kumwe. Ariko se Wisdom, tukubaze, uretse ubuhanzi, kuba ukora indirimbo mu busanzwe, hari ikindi kintu ushoboye mu bijyanye hari indi mpano ufite? Nk'uko twatangiye tubibabwira, mushonje muhishiwe kuko muri iyi minsi turi no kubategurira agakomedi kazaba kitwa Wise Comedy. Ndagushishikariza kuzajya usacinga Wise Comedy, uzayikunda, birumvikana. Irimo abakinnyi batandukanye, niba ngombwa tuzabakorera nacyemeza ku musozo w'iki kiganiro abo bakinnyi baza kubabona. Ni byiza cyane. Ni Wise Comedy. Zitwa Wise Comedy kuko zihagarariwe na Wisdom. Ariwe mwanditsi wazo. Niwe mwanditsi wazo, niwe director, byose. Ubwo editor azaba ari inde uzeditinga? Iwe editor. Nta kibazo. Izi editingira muri Kinyaga Iwacu TV. Kinyaga Iwacu TV. Ukoramo yitwa Eugene Ndagijimana, Catalyst. Niwe ukoramo editinga, akaba director, byose nta kibazo. Ariko Wisdom, tugane ku musozo w'iki kiganiro. Gira ikintu wasaba abagukurikira hano kuri Kinyaga Iwacu TV ndetse n'abakunzi bawe, icyo ubabwira muri rusange? Ijambo rimwe, mujye mubana mu mahoro kandi mwumve ko ari wowe mbaraga z'ejo hazaza. Muharanire kwigira, mukore ibikorwa byanyu bizagerayo. Nta wavutse agenda, twese tubanza gukambakamba, tukicara, tukajya twahaguruka kugenda, kuko icyambere ni ugutegura. Iyo uteguye ibintu byawe nta kabuza bigenda neza. Ndabashimira, mbashishikariza nk'abanyeshuri muri mu rugo, musome. Ntimuzajye mureba ibiri hanze ngo muvure gusoma, mujye musoma. Muharanire kwagura, to expand, always expand. Ntuzagira aho ugera wumve ko wagezeyo. Buri gihe uzajya uhora utekereza kwagura. Nta mafaranga aba make, nta n'amafaranga menshi abaho. Teka amafaranga ufite aba ariyo yawe. Wisdom arakoze, aravuze ngo to expand, always expand. Ni byiza cyane rero banyeshuri muri mu biruhuko, nyabuneka nubwo murimo murareba social media zitandukanye byo bagenda bashyiraho, nyabuneka nimwige kugira ngo bibarinde kuzasubira ku ishuri mwara formation cyangwa se nta kintu mukibuka. Mujye mukurikirana amasomo kuri televiziyo Rwanda ndetse n'abadafite amateleviziyo mu gihugu cyacu, mukande akanyenyeri 134 urwego, muzajya mubona amasomo y'imyaka mugiye murimo asigaye muyakurikirane. Murakoze. Njyewe mwari kumwe yari Eugene Ndagijimana kuri Kinyaga Iwacu TV. Ciao ciao.